aho Nyoko, kuko utafunguye ibirahuri uhumeka gute? Mwebwe bambwese mugiye kugura imodoka. None urabona tutaye. Ni wowe ugiye kuyigura none? None urayigura none. Ngwino tuyikugurisha. Ngwino. Irasakuza. Imodoka ndayanze nge nkiba. Ibyanze. Mwebwe mugiye kugura imodoka. Imodoka rero ngwinaye. Iyi ngiyi. Yonyine imwe. Nta yindi zindi ufitemo mo imbere. Nta mahitamo mbaho umuntu. Bose. Uziko no mu kabari iyo ugiye kugura byeri bakuzanira tubiri. No kuvuga imodoka nta zindi zirimo ngo turebe. Mu gikingura imbere turebe. Do. Vaho. Reba aho ngaho. Mbabarira ndebere n'ukuri kose. Mbabarira ndebere. Ubu ni ibiki? Kizi imodoka izimije ikaba yaka hano. Ubu ni yapfuye. Nirakora. Kose. Muragura imodoka cyangwa ntago mugura? Ntago turagura. Twebwe ntago turabaronse. Ntago dushaka kugura imodoka. Njye ndashaka kumenya umuntu bambwiye ngo ugiye kugura imodoka hano. Ni njyewe n'uyu nguyu. Twe dushaka imodoka izajya idutwarira amakureti kuri depo kukaba dufite akabari. Shani mumpamagare boss wanyaze tuvugane mwe mumva imbere rwose. Cyore. Kibwa bihakanye. Icya mbere ntago dukeneye kureba ibi ngibi natwereke muri boot yayo burya niho tuzakenera. Reka tubanze tuvugane ibiciro. Okay, tutanavuga dufite abantu benshi twaziguraho. Tutanareba ubundi imodoka uragurisha ute wowe? Namubwiye bakanya. Ariko wagurisha wagira amafaranga yose uri buce hari ibintu tugomba gukuraho. Ntabwo ibintu byose tubikenera ga. Nino nuzi. Wari uhamagaye umutekinisiye? Mugi ndashaka kugira ngo mbwire nibi birahure byanga ibi. Reka tubanze twumve igiciro. Imodoka yawe nangaye. Nabwiye ngo muhamagare boss yabari we ngura nawe. Ni twebwe. Tubwire igiciro natwe turagusubiza. Njye sinaje kugura n'abasinzi. None se iyo reka ngubwire twebwe dufite amafaranga kugura imodoka. Kuba twasinze nuko twanyoye. Imodoka izanye utanyoye. Ko twe tutayishinja kunywa inzoga. Kandi nayo yanyweye. Bavuga yuko buriya essence nagira gukora nta muntu wanyweye inzoga ubu ufite ibitekerezo bizima muzampamagare mufite ibitekerezo bizima. Muragura imodoka mwe mufite amafaranga muragura imodoka. Tubwira igiciro turagusa. Cyangwa mumpamagariye ubusa gusa. Amafaranga arahari. Iyi modoka irashaka miliyoni 9. Niyo yishaka cyane uwo yashaka. Shaka miliyoni 9. Okay, warubisobanuye na. None ni twebwe ni igiciro tubwiye sibyo? Tugasubiza. Nubwo turi bumara umwanya munini twe turababa abaguzi. Turimo abaguzi bazima. Ni mugure rero muze turagukubita 250. Ngo iki? Mugire kankoreka 250. Imodoka zarabonetse ahantu hose. Mwambutiyaje ziba zikurikiranye 250 ni menshi mugi. Oya nago twatangirira aho ngaho. Hari ibintu agomba gukuraho rega mugi. Ubyibuka neza. Nk'ubu nk'ibi birahure bya mu mpande nago bikenewe. Iki cy'imbere si gihagije n'icy'inyuma hari ibindi bikenewe. Mbese wabimaze iki se? Ibirahure byose nta kintu byamara. Yose ni miliyoni 9. Ndashaka kumenya nimero yampamagaye ni yande muri mwe. Kanongera. Nimero iherwa na 03 ni yande. Ndakanze ngongera ngo hamagara utajyane kukoresha. Ashimuramo password. Kwa password se telefone ni yande. Hariya. Ikibazo reka nje nguhamagare. Ntabwo amafaranga ari ibi. Amafaranga ari ukubutanyoye. Ntabwo. Dore irasona. Shirona atari njyewe simwe. Niba yewe ni yanjye. None se mumpamagare iki? Niyo mumpamagare. Twagushibije murampa. Nababwiye ngo iyi modoka irashaka miliyoni 9. Izi ni modoka za company ntabwo ari modoka. Twasumbishe kuruseho 250. Tubwire ntawe umpamagaye kugira ibyo nanabyihoreje. Oya buretse turebe. Rekura ibyirekura. Urebe iki? Mumpamagaye mumbwira ngo ninze ariko nizo telefone yawe. Sanze mwasinze muri mubi. Iyo wigira gutyo majirwe imodoka zuzuye.
iz'icyarindwi 7,600 magana angahe imodoka z'amafaranga 7,000 baho umva nkubwire papa ukuntu twatekereje imodoka dushaka ntabwo ari iyo kugendamo twashinze depo ejo bundi Mugisha na Rusine depo none turashaka uracyafitemo imodoka yo kugira gute yo kurangura amakesi oya apana iz'abana niyo gushyiramo akazi ya hano inyuma nta kindi kintu dukeneye kebana yo binabaye byiza hano ubona harimo umusate wayikatiramo hano ukaduhereza iki cy'inyuma nawe icy'imbere ukazakigurisha none se iyo mumbwira ko mushaka iyo muhamagara muntesheje umutwe kare dushaka butu yo gushyiramo amakesi mwari kuvuga ko mukeneye ingorofani mukajya kugura ingorofani aho bacuruza amagorofani ikibazo cy'ingorofani ni kimwe kandi na Mugisha twabivuganyeho baca umugani mu kinyarwanda nanga ingorofani hinduka indege kandi nta byangombwa by'indege twaba parikingi yayo yatwaye kura none imodoka yanjye mugiye kwijyana n'ingorofani okay katwumva ihoni ryayo shyiraho ihoni twumve iyi modoka ni nzima shyiraho ihoni Mugisha twumve shyiraho ihoni oya wagira nk'umusuzi imodoka ihinda gutya ntabwo nayigura ntibibaho rwose akona nta honi ufite pe ahubwo umva rero mbabwira ikintu ukuntu ibintu bigiye kugenda muri amafaranga nkoresheje essence nza kubareba essence twiguza ahagana he kuri station tugenda watwereka njyamo tugenda watwereka ariko ubundi mufite ikihe kibazo cyo kugura imodoka ikibazo dufite ni cyo gukura amavide mbese ikibazo mufite ni cyo kujya kugura mu modoka wa mugabo mereza ko naki tugende makwereka sohokera mu modoka uva mwa mugabo tugeze ahantu wanyweye esanse twivuganire nabo tumenye ese ubundi koko ushobora gusanga tubeshya itanywa esanse nta magambo menshi mvugana nawe uhereza amafaranga y'imodoka dore defo y'imodoka yawe icyambere ifite intebe nta meza sibyo waterekaho icupa yise ni inzu nzanye cyangwa n'imodoka icya kabiri imodoka yawe ifite ikibazo cy'ihoni bivuga nk'umusuzi cyane ka kabiri icya gatatu imodoka yawe ifite rivansi ntayo dukeneye ntabwo muri proje zacu tuzasubiza inyuma urumva muri proje zacu kandi mujye mumenya ubwenge mumenye n'abantu ntabwo twenda gutera imodoka ya company ntabwo ari imodoka y'abantu muhamukinisha muhamagara abantu ngo bazane imodoka atariye rero niba ari company uguje imodoka itari amafaranga ibihumbi umwanya wacu dutaye twakaye tumaze kunywa numvaga turi kuvugana na nyiri imodoka twakabaye twanyweye amafaranga 10,000 aho ngaho nigendere reka kuntesha umutwe kandi reka twumvikane reka mwere turaguha bitatu basubira akara bitatu imodoka y'idukubite niyo gutwaramo inzoka nta kindi akundi uri muzima cyangwa uri igicucu ikibazo rero nawe wavuze nta zuba rihari igicucu bagikura nawe wavuze rimwe kandi wavuga dufite vitensi ya mbere n'iya kabiri iya gatanu ntayo dukeneye gatatu kane gatanu wowe wagura ikintu utazakoresha ibi ngibi byanuza bya rivasi ntabwo tuzakenera rivasi twereke tuwarete yayo hakunde kamabaze munywa ibiki ni ibiki munywa tunywa nzobya munywa nzobya koko ma amafaranga 10 nigendere ariko hari ikindi kintu mbonye mugi iyi modoka hagarara imbere were njyewe aho imbere hari okay imibare aho wayibonye wayibonye wayifashe mu mutwe harimo gatanu hirya hari mugi urabona bidasa birahuye ni ukwangiza urabona bino bidasa none se uri bino bintu numva tubikeneyemo iki koko cyakora ikintu nkunze nakuraho iby'imbere ikintu nkunze ni uko harimo gatanu ariko gatanu ngishinye kumva jenda iratera icyaka kayinywa akamureka iriya mubare wundi uri kurikira gatanu ndashaka uwusimbuza karindwi uyu mubosi nanamwikunde nzana mbafu ako mugi reka mureka uriya mugabo wo ku kabari shaho uratwemera ngo ngafite imodoka yamwe ngo ufotore natwe tuzamwemeze sha umva humura ako barakwishyura wowe ako nukagira ishyari ishyari ni ishyaro irinde ishyari iyororo irinde ishyari uyu mugabo ko mbona afite agakungu nk'akabaseriveri kigaragara cyo ntabwo naje kugurisha ahubwo naje kwishimira mwifotoze nimurangiza munyishyure nigende bitwaye iki kandi ngaragara nk'umuntu utanyoye ntabwo wanyoye wabaye ndareba neza uramo akaboko karimo nanjye ni ukuvuga mugabo erega ikibazo cyawe uri guhera erega ibintu ni abantu
kandi hari abantu ntagakwiye gupfa abandi umubiri nizera ko utajemo wimengeka ndi gufata pasiporo amaguru akaza nukureshya nta kibazo wafashe bose rero ubwo uriya mu mafaranga y'esanse cyangwa ntayuma reba ngaho ujya umbarura ibintu ni bibiri uriya mu mafaranga y'esanse cyangwa ntayuma iyo ni kanyanga mureka afite ishyari ishyari ni ribi uyu nguyu tunayiguze byarangira anaduteje n'ingaro banza uyihindukize hasi turebe uko imeze hasi ariko ubundi twagura imodoka tutarebye munsi uko imeze umva ifite reserve ipine rya reserve kuramo reserve dukeneye amapine ane gusa nimba ushaka kureba imodoka yanjye hasi jya munsi tugende ashaka kunyica ashaka kunguka okay binatanu ibyo kugura tubireka noneho tugeze ku kabari gusa tugeze ku kabari tubabarire ni ukuri kw'Imana tugeze ku kabari tugezeyo ni ukuri kw'Imana atugeze ku kabari sibyo yego kaca gutya ariko natujyana kuri polisi bashaka kwanga gufata fete ihute sibyo tugeze ku kabari dufite imodoka nziza